killing machine ni iki musobanurira abantu rubanda rwose killing machine mugani wanyu nagira ngo mbisabire ikintu kandi buri wese uri ku rubuga hano bitagenda neza mu Rwanda killing machine ni yongera kwica umuntu nkuko yabikoze kwica kizito muzambabarire muhagurukire rimwe Evan imizi n'imiganda Evan ibiti n'amabuye byose murimbure muhaguruke niba nka kwa kundi bakubise mbonye umutwa bikaviramo intandaro mu gihugu hose namwe ni hagira umuntu bongera kwica muzahagurukire rimwe muhaguruke revolution ya 2023 ihita itangira ku kanya ako kanya abanyarwanda abanyarwandakazi nimuzongere umunsi n'umwe mwumva ngo hari umuntu mu Rwanda bishe ibi byo kuvuga ngo biraza ngo bikarangira ngo nabyo bikibagirana abanyarwanda abanyarwandakazi mu izina rya Patrice na mwana Roho Mutagatifu muzahagurukire rimwe ibi bitazongera kugira ubwa kabiri muhagurukire kabisa n'amahanga yose azahaguruka aba bajama b'inkotanyi bamenyereza ko abanyarwanda bababaye ko imitima yacu irimo irambirirana kubera amaraso y'abacu FPR abahutu n'abatutsi imena buri munsi mumbabarire umuntu akantu k'akamenyetso gato muzumva ngo hari undi bishe mu mihanda ebana ivumbi mu ruvuriro ahantu hose agasuzuguro k'aba bantu kagaragare n'amahanga akamenye icyo gihe n'abanyekongo n'abarundi n'abagande n'abahiri hose muhaguruke musenye kano gatsiko murakoze iyo niyo message mbahaye muhe mwibibesa gato bagira umuntu bica isi yose imenye neza ko ugeze inkotanyi nta muntu ukize kunze ko akazi kashobotse murakoze impinja ntizigapfe ntizitwe ntizikitwe ingimbi n'abangavu abicanyi musubize inkota mu rwubati hanyuma urubyiruko ntirukicwe ntirugapfe bishwe n'abicanyi bose basubize inkota zabo hirya n'inkota zabo hirya bazisubize mu rwubati amajigija n'ibikwerere ntibakitswe birumvikana kirazira kikazirereza uwiteka ntiyabiguhereye viza yo kwica abantu abasaza n'abakecuru ntibakitswe n'abanyapolitiki kuko babicanye bajijeta amaraso ya kiremwamuntu mu biganza byabo kubera kugendana n'inkota zityaye zigamije kurimbura ikiremwamuntu imana yiremeye mu ishusho yayo ikunze ugasanga icyiza muntu cyo kibasiye ikiremwa cy'imana kikibereye icyiza muntu kandi n'ibiza kamere bihari ariko ibiza muntu bikaba bifite ingufu nyinshi kurimbura kiremwa muntu gusumbya ibiza kamere bityo rero twamaganye ibiza abantu byaziriye kurimbura abantu tubyamagane tunabyamagane tusubire tubyamagane abo hafi n'abakure ku isi yose mwamagana abica abantu ibyo biza abantu byamagane
kubiza abantu byananwe.